Urabona ko ari we, usibye kumbeshyera, ni we warwizaniye, ari kugira ngo nsigeho n'undi araka. Uyu mwana n'ubundi azaduteranya, narabivuze. Ubwo reka mbe ngiye hariya hirya ku muhanda, ariko mu kanya gatoya ndaje. Ntari. Reka mvudu. Uvuga ngo ni njye wakuzaniye. Ninde kwambika uyu mupira? Ambara kandi mudashya, uvuga ngo ni njye wongeye kurukwambika, urambwira neza. Nzaguteranya ibintu byose ndagenda gukorera. Ujya uvuga ko mvuga, ujya uvuga ko muri icyayi, umugati, ibintu byose n'inyama, kandi urya ibijumba byonyine. Uzajya urajya kugura ibijumba mu gasoko nk'ikintu uzajya urabirya, maze uvuge ko hari ibintu, sibyo? Nuduteranye nzagukuramo iyo kose. Genda ujya guhaha kandi ukubure, uteke, woze ibyombo. Mbese ngiye gukora iki? Genda woze ibyombo, uteke, uhahe, pfukama, ukubure, ukorope. Nkubwire, niba twicaye hano ugira uti usohoke, ugomba utazana ibibazo. Dore ubuntu bwira mu cyaro bugira amagambo. Uzajya uricara hano, niba akubwiye ngo uze twicarane, ujye uribwiriza hasigare hano bateke. Ugiye kuryama wibwirize uryame hasi. Urikumva? Uri kubyumva? Utazapfa ubusa wa mwana we, sibyo? Kuramo ibyo nkweto si ubundi wazaguze inkweto, ubundi se utirambara ibyo, nta kundi.